iyo bavugaga ko umugabo wawe atazabyara donga ati ndi yagutirinda ngo bikunde wiyumvaga gute wiyumvaga ayo magambo nese ubundi wenda ikibazo cy'amatsiko nanjye nababaza umugabo utirinda abameze umugabo wese ni umugabo yego ko yabasa kose rwose iyo imana yabihaye umugisha umuntu umwana rero ntibagashingiyeho ngo bareho umuntu ngo ntiyaterinda reka reka hari n'abo byanze kandi wenda bamurusha igihagararo nk'uko babitekereza yego ariko yego ako bikaba byaranze eha iraguhane mu buro cyane rwose si ngibyo hanyuma se mbere twa urabona hashize umwaka ubwo umwaka uraburi iminsi ibiri mubanye urumva habanje gushira amezi nkangahe mutarasama yatubwiye uburyo we byari bimeze biri wowe wabonaga wabonaga bitarabaho kwimvaga gute ukabona ukwezi kurashize abiri atatu twabaza usanga nyine dutinyanamo aho kubona umuntu uvuga ngo vanamo imyenda yose nkajya nyivanemo tutaziranye byabaye ikibazo ariko ntivara amatebo yanjye nti ntabwo mvanyemo rero turayifata ariko umunsi umwe iminsi hariho akabano paratise bite ntireka da ntabwo ntumwango ngiye kubona ibintu ntazi ibyo ari byo ntimvaye ntuje ariko ubwo bigeze aho ubwo si ibyo ngibyo byamaze ameze byamaze nk'ikibazo nk'iminsi nk'ibiri itagukita itatugurye tukirebana umwaca aho ndacaho nta mwumva amushyikira musaza ariko impamvu yabyo abantu basenga ugira ngo ugiye gukora icyaha n'ubundi uhita wikanga n'icyaha cyawe ugiye gukora ariko ati ndabona umuntu koko wese gutya emputi emputi ubu se abatsongihangane avuga ati nanjye agiye kumva nawe ahereye ku bintu agereye mu mutwe agatera kase nabishobora igezeho nyine baraduhanga ati rero niko bigenda umuntu washatse undi agashaka undi nuko bijya ati reka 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 ariko imana ikora ibitangaza ukwezi kumwe kurarangira shati se ko twakoze ibyo twasabaga ko nta kiri kuvamo shyira yagiye kwa muganga inshuro esheshatu asanga nta mwana urimo akajya agasanga ashwe akaza yifashe gutyo turambaza iki ubundi kumva ntazi ibyo ari byo tugira nta mwana bambwiye ko arimo kandi ndavurwaye agasubira hejuru da mu kwezi kwa kane rero amezi anashize nibwo nageze gutya kubera icyo washakaga umwana usa n'umugabo wawe impamvu nabishakaga nagize igikomere cyane cy'uko abantu bavugaga yuko ngiye ntwite kandi iyo umuntu agiye atwite hari igihe bakeka yuko iyo nda ufite atari iy'umugabo ushobora kuba waranikuye ahandi bakabikeka nyine cyangwa n'umugabo nawe burya no wenda nawe yanjijishaga akambwira ngo nshaka umwana usa na papa oya ntabwo nabye nyine nabwiye imana yuko ningiye umwana udasa na papa we izaba inambabaje oya da ni ukuri birashimisha kandi n'umugabo nyine bituma abantu rero baranavugaga bati bawazi ati bawazi mwe mubona afite ubushobozi bwo gutera inda buriya biriya bintu byo byakugeragaho wabyumvaga gute ariko nashimiye imana buriya umudamu w'umuntu wamuzi umudamu wanjye yajyaga ambwira ati ageze aharangata ariko rero niwe umubwiye abanza aramuhobera asa nk'umuntu uri kurira ari guseka tishereti ndatwika ati kambaza ngo ni yane ati ni imana data na bowaza niko yakubwiye uwo munsi naguze inyama nubwo nari ingenzi naguze inyama n'umuceri aho ngaho ngenda ukoranga ifiriti kabisa wumva rwose wihembe atangira nyine kujya igufata bwa mbere si inkuru urabeshya si inkuru wabwira abantu ni ukuri mana we hano haje n'abaruzukuruga nuko ubwo umuntu aba yavuze make oya da hatumye intumwa ziraza hano mu rugo cyane umugore araje uko ntuzi aho aturutse ukabona undi araje ntazi aho aturutse ukaba nkawe uzi kureba ukabona ikimuzanye byari bimeze mu bwego madamu wanjye yaragiye kugwa kwa muganga yego yari afite imitego mu nda myinshi ejo bundi agiye kubyara cyane nubwo wabyaye mugezeho namugezeho niwe wese abyara yamaze iminsi iri kwa muganga hafi itatu yego byanze kandi rwose nta mpamvu igaragara byo kubyara byose byabonetse yego ariko ijwi rirambwira ngo njya kwa muganga usubireyo
ngiye yo Imana ishimwe Imana ishimwe uyu ndemuzi kuri inkotanyi biragaragara eh kandi ari hose abari matabaza amahoro eh kandi ugutabaza amahoro atimeze bite gose eh biri urumva hari abantu bagiye baba babi hano hanze tuba dukirana n'ibintu byinshi tuba turwana n'ibintu byinshi bitandukanye uwe nk'imbogamizi wahuye nazo utwite kumva rimwe na rimwe binaguteye n'ubwoba nk'ibihe nge ikintu ah eh waranye umubyeyi no usobanura ibyo umwana nge ndu umutware kandi nge ntwara nikuzo nishema ugorera nacho batubwira shere natubwira ninde usonza vuba kurutundi Reka mbasuhuze mbashimire inshuti tubana hano umunsi ku wundi kibisanzwe ndagushimiye cyane wowe wakoze subscribe Imana iguha umugisha kandi samahitamo mabi kubana natwe nawe utarayikora ntibagirwe kuyikora kugira ngo tujye tubana urabugize neza suhuje inshuti mudukunda hano mu mujyi wa Kigali abari mu ntara enye z'igihugu cy'u Rwanda abari burengerazuba iburasirazuba amajyepfo amajyaruguru mugubwe neza abarundi ndabakunda cyane n'abarundi kazi muri mu bantu mutwereka ko mukurikira ibintu dukora namwe Imana ibaho umugisha rwose reka nsuhuze kandi abantu bose bari hano muri Afrika aho waba uri mu gihugu icyo ari cyo cyose ubonye iyi video uri muri Afrika nawe nkwifurije amahoro y'Imana reka nsuhuze kandi abandi bantu bari mu ntara ya gatandatu mwe muri diaspora abantu bari muri Amerika abari muri Europe abari muri Australia abari muri Canada New Zealand n'ahandi mwe tubana cyangwa suri kureba iyi video nawe Imana iguha umugisha mwinshi reka nkwihanganishe kandi wowe uri mu bihe bigoye ibihe bigoye bibaho turi hano ku isi tuba dufashe igihe mu ntambara niko umuririmbyi yavuze ariko Imana Bibiliya yavuga ngo ni data wa twese mwiza uhoraho rero niba bitameze neza ariko nkwihanganishe nkubwire ngo komera abanyarwanda n'abarundi twumva ururimi rumwe turavuga ngo buracyabuga cyane yandi hanyuma ku bantu bizera Bibiliya yo ishyiraho akarusho iravuga ngo kurira gushobora kurarira umuntu nijoro ariko bugacya mu gitondo impundu zikavuga kandi Imana iginyuranya n'ibitekerezo by'abantu ibyo abantu bibwiraga nk'abantu yigakora nkayo nk'Imana nkuko mubibona n'ubundi imbere za screen zanyu turi kumwe n'abantu twari dukumbuye cyane harashize njye ugiye kinini rwose ntabasura ariko Imana ishimwe ko twongeye kubonana ngira ngo kuko munabibona mu mashusho ni ibintu bidasanzwe Belize yabaye mwiza cyane abantu mutagira urukundo mugira amagambo noneho murabona ukuntu Belize yabaye mwiza rwose yabaye munini Boaz nawe ngira ngo muramubona reka tubanze tubakire rero babanze badusuhuza amakuru cy'iminsi Boaz turashima Imana n'ukuri turashima Imana yego muri byose yabanye natwe amen ako ndabona uri kumwenyura neza aye Imana yaguhaye umugisha uramwenyura eh nubwo itaguhitaje reka guha umwana muzima n'umbyeyi muzima dushima Imana reka twumvira akaje ka Belize amakuru ki Makuru ni meza. Umeze neza. Turashima Imana. Ako biruzi ikintu cyambabaje. Ntabwo nazanye lens ishobora kuzuminga nibura ngo mbite nkwegereza. Ako nubundi abantu bari kubibona. Aya baratubona. Barabyibona. Umeze neza. Meze neza n'ukuri. Ubu izina ryarahindutse noneho. Ryarahindutse. Urora bisi ribere ya Belize tugiye kuryibagirwa. Eh muzaryibagirwa. Eh once again mu mama. Beka sha. No no byuzuye. Cyane. Ariko mureke mbasabe abantu mudukurikira. Murabizi Belize na Boaz bari mu bantu batrendinze berekana ko imbaraga z'urukundo rukibaho mureke mwebwe mwirwa mushwana umuntu afite n'ubushobozi ubu urabona Imana ibunguye umugisha ngira ngo turaza kubivugaho rwose ndabasabye mbivuze noneho bikiri ku munota wa mbere mureke dushyigikire Belize na Boaz hanyuma ejo bundi nibajya gusohora umwana harya ntibibaho bimwe bavuga byo gusohora umwana cyangwa kumwita izina nukuri muzambabarire ndabasabye inshuti zanjye abantu munyumva tuzaze kwita umwana izina yego Boaz na Belize cyane cyane Belize
abone ko Imana iri mu ruhande rwe hari n'abantu bamukunda. Niba ukunda Belize rwose ukabona yarakoze igikorwa cy'ubutwari na Boaz, ndagusabye igihe cyo kwita umwana izina, nzababaza bazambwire. Nukuri nibaza ko bitamara bimara ukwezi nkawenda re ntacyo twebwe ubwo twebwe wenda dushobora kuzaza nyuma nta wamenya cyangwa se tukazira mo aho ngaho, ariko ndabasabye Boaz na Belize tubere ku rukundo rwose, bari mu bantu nabo batweretse ko ibintu byose bishoboka. Amen. Hanyuma beri banze dusengere kugira ngo kiganiro kigende neza. Gyaneza bagacyabukira umurengezi wacu mwiza. Benambe tumaze gushimira kugira neza kwawe, turagushimiye ko waturinze tukabyuka duhe ku mwuka w'abazima. Witeka amadukwezi ikiganiro tugiye gukora, abakireba bafashwe kandi bigereho bivana abantu bigiye nawe bagiza. Witeka amanda kwinginze ngo uzubane natwe, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Hanyuma bo uriyumva gute rero? Yendo mfande kumva nyine umugabo mana yagiye neza. Mbese ndi kwiyumvamo ibitekerezo by'uko ejo nzaba nkomeye cyane. Ejo nzaba ukomeye cyane. Yegereze ibikoro. Urumva uzaba ukomejwe n'iki se? Uwiringira Imana ntabara amahoro meza. Amen. Ako kugasubizo ni sawa kararyoshye. Uwiringira Imana cyane ntabura amahoro meza. Adashira. Hanyuma rero turi kubona nyine Belize twamuherukaga ari mu ikanzu y'ubukwe, tunamusura nyuma yaho gato akubanza naraje nyuma y'ubukwera. Hanyuma none turi kubona akabebe. None se tubwireho rero. Waranyere umubyeyi niwe usobanura iby'umwana. Ndi umutware kandi ntwara n'ikuzo n'ishema. Ubwo rero ntacyo batubwira shere. Natubwira gute beri uriyumva gute? Ni ukuri pe, ndiyumva neza. Ndashima Imana ko yabanye natwe kwa muganga. Yego, nubwo bitari byoroshye ariko twavanyemo igisubizo kizima. Nase akubirize disi wavuga yitonze yabivamo njye mbasakuza ngoroka. Hanyuma se ere mu mezi icyenda rero umaze ubu mumaze amezi icumi mwubatse umwaka umwaka urabura iminsi ibiri ubwo ni umwaka. Hanyuma se biri kuvugeze mu rugo, wenda turaza no kugera kuri bebe, wabibonye ute? Hari ibintu bavuga ngo urugo ni ijuru ritoya, abandi bakavuga ati ni ishuri. Wowe mu by'ukuri ubibona gute beri? Ngiye ubona bibonye wenda nagubura utubazo duke na duke, ariko ifite umugabo muhuje mugashyira hamwe ni ukuri urugo ni rwiza. Ntacyo narunganya. Impamvu abantu bavuga ngo ni ibibazo bibamo ni uko muba mwarahuye muba mudahuje ngo mushyire hamwe, ariko ni ukuri pe iyo mushyize hamwe n'Imana iraza ikabibafashamo. Ibyo byambere byiza cyane. Byakubere byiza cyane. Kureba ukuntu uri kubivuga rwose. Erega ubundi abantu bagomba kumenya ko turi mu isi, ntabwo tuba turi mu ijuru. Uyu munsi biba bimeze neza, ejo bikaba byahinduka. Ariko igikomeye kwegera Imana, Imana igenda ibyoroshye. Hanyuma Eberi urabona nyine utaraza wari gatoya. Nari muto cyane. Ubibonye nawe? Mwese buriya koko ibi abantu baba babeshya ngo urugo ni ishuri cyangwa ngo ni nka gereza, sinzi ari ukundi bantu babivuga. Buriya si ukubeshya ukurikije kuko umukobwa wese uvuye iwabo ahita hagaragara impinduka cyane. Ariko buriya nyine abantu bavuga ngo urugo ni ishuri nabo bashobora kubikuganirizaho ukumva koko ni ibigeragezo kuri we. Ariko pe
nubwo bya ari ibigeragezo kuri wowe ugomba kubyihanganira yego kuko nanone niyo waba uri mu rugo iwanyu ntabwo ari ibintu bigutse bikugora niyo mpamvu rero duhita byihanganiye ni uhandi usanga buri muntu wese ugenda umubwira ngo urugo ngo ni ibibazo hoya urugo ntabwo ari ibibazo ni ibisubizo gusa ni ukuri ibibazo n'urugero urugo rugirwa n'ishuri cyangwa n'ibibazo na ba nyirarwo igihugu kirirwa cyiza na ba nyiracyo abagituye bozi rwako kandi ariko ubundi urugo rwawe nushaka ko ruba paradizo ruzaba paradizo nushaka ko ruba ishuri nushaka ko ruba nabwo gereza donka amahitamo nayo ni nka kwa kundi bibiri ivuga ngo dore nshyize inzira ebyiri imbere zifunguye uhitemo yarasobanuye ngo nushaka ko nkubera ijuru mbere barayiga ikiganiro gishobora kuba kiyoboza kuba kiryoshye hanyuma Berlin urabona byagiye bivugwa nyuma nyine urabona bagiye babarwanya mu bukwe bakavuga bati Belize ntabwo wari ukwiriye kwemera Boazi fandugo kabaye hanyuma mu by'ukuri ubona amagambo y'abantu n'urukundo wenda n'undi muntu ushobora kuba uri kunyura muri ibyo bihe wamubwira iki cyangwa wabibonye gute reka burya urukundo se mana nyagasani impamvu njye nta kintu nabwira abantu njye nshobora kuba mfite umugabo pe umaye amahoro yego nta n'ikibazo anwaye ariko wowe mwahora akakugerageza niyo mpamvu urukundo ntako rwiga rubaho oya kuko njye uwo twahuye nubwo wenda inyuma babonaga nta kigenda nta n'iki afite ariko twageze mu rugo dukize hamwe duhuje imana iradushoboza ntitwakorwa n'isoni nk'uko abantu babitekereza ariko urukundo ni danje pe gutezi oya ntabwo nabwira umuntu ngo bikore gutya ubikoze gutya bikanga wakumva yuko nagushutse ahubwo wowe senga imana izi gushoboza mu byo ugiye gukora yego none se buriya icyo nashaka kukubwira ni ukukunda abantu bivanga mu nkundo z'abandi oya ntibakabyivangemo buriya icyo namaze kubona abantu iyo bakundana ukabyivangamo ahubwo uba ushaka abanzi babiri wowe bareke nimba ari imana yagennye ko bazabana nyine bazabana nimba aragennye ko batazabana ntabwo bazabana n'ubundi bizarangira ikoze utuntu tutanashinga dutandukanye hanyuma se biri muri iyi minsi umaze nyine amezi icyenda byari bimeze gute kuko biragorana gutwita biba ari byiza ni ibintu biguhesha ishema ukumva no kugenda mu nzira nyine ufite akana mu nda ni byiza noneho nk'iyo kageze aho gakina aba ari byiza cyane ariko byagira finali nubwo umuntu ababara akanya gato nyuma ubona ibyiza kwishima yego ariko se buriya tuvuge n'urugero nk'umunsi hari ibyo njya numva ngo byitwa ibise igufata bwa mbere ese inkuru wabwira abantu ni ukuri mana we birazengereza urabeye birazengereza hari na wenda namaraho n'iminsi ibiri n'itatu n'icyumweru birashoboka byanze ariko aya urabeshye ababyeyi nyine ni ibanga ryabo kuko mbere bajyaga bavuga ngo iryinyo ngo riryana kurusha ibise oya narwara ahubwo n'amenyo icumi ariko ibise oya ubise bibabaza birababaza bakagutereza tobari bikanga bakarinda nabo bakubaga uba wanegekaye ahantu nta buzima uba usigara ntabwo pe hanyuma rero beri ufite n'intege nshya biragaragara umunaga waragakomera neza hanyuma rero ugize gutyo ubona imana irabikoze byanze bikunze mu minsi wamaze kwa muganga hari abo wabonye wenda banabonye urubyaro yabyaye umwana agahita apfa niyo kintu nshimira imana cyane hari abantu mba mu matwi babaga turi kumwe mu bitaro
iyi bafite abana muri Neo bavutse afite nk'amezi atanu undi arindwi bakabahamagara ati birarangiye hano twe ku gitanda kimwe afite imanga kamwe karapfa haca n'iminsi ibiri n'akandi karapfa ibintu bikanagenda nkavuga ni Imana nyagasani nimbona mvuye kwa muganga amahoro umwana wanjye nkamutahana nzagushima kuri Imana ndayishima yarakoze kuma umwana muzima kuri pe biba ari ibigeragezo bitoroshye bombi ari impanga y'ababyaye bombi barapfa birarangira uko ushobora kumva hapfuye nk'abana batanu cyangwa n'icumi bitewe n'uko impinda zavutse kandi ubwo ngabo nabo tuba tumenye kuko baba baje muri twebwe baba bafite abana hari abo byangana n'ubu no kwiseta ntumenye ko abana bapfuye ariko ubibonye havuye umwana muzima nyacyubahiro pe Imana ishimwe n'ukuri hanyuma bebe rero yabizanye ariko undi Imana ishimwe Imana ishimwe uyu ndi muzukuru y'inkotanyi biragaragara undi ahari hose abarimo batabaza amahoro bano gutabaza amahoro atimeze bite rwose beri urakoze ni ukuri kandi usubireyo nta mawa siko bavuga ya hanyuma uri yumva gute rero ngubu umaze kuba umuntu w'umugabo noneho bishyitse byuzuye ijana ku ijana nari umugabo ahubwo umaze kuba umugabo ibikorwa byo kuba uwo ndiwe birakomeje aya mezi icyenda se donc uyu mwaka umaze uri mu rugo bana n'umugore utaba wenyine bo wabibonye gute abagabo bashaka bajye bagira ubwenge barangaga bati nta no kwezi bumarana niko bakubwiraga baribeshye abandi bati ntago uzabona inzu yo kubamwo abandi bati ariko ubona bizaguhira ariko guhirwa ni icyo ushaka urwanira ishyaka yego ubutware iyo itagize ubutwari mu cyo mu kintu ushaka kuba cyo kiragucika yego simvuze ko n'abandi basubiye inyuma cyangwa bikanga batagize ubutwari ariko urugo ni ukuba sekirite ukarurinda kuko utarurinze ntabwo byavamo dekada amezi icyenda ashize narize ntura n'inyatsi nk'abantu ibintu byose nyine mpano ubukene burankubita yego ariko madamu wanjye twajyaga tujya umugati n'icyayi tukaryama tu imboga twasoromye nabwo tukavuga ati twiryamira akavuga ati sheri nta birenze ariko byibuze ibandi ku meza ahantu twasuzuguriwe yego mvese ni kubera ko urwana urugamba kunywa amazi hari abari kunywa ibintu bishyitse hanze hari uwahaze vino hari uwahaze ibigage hari uwahaze ibyo byo ni byinshi cyane bahaze n'amafanta yego ariko n'uwanyweye amazi nawe bitewe n'igihe ashaka kugira ngo ahagarare yamunyuze hari nk'abantu bavuga bati buriya kuba bari hariya hari ababishyurira inzu habe namba pe ni ukuri nta muntu icyakoza wenda hari abantu babigeze kuba bari hanze ahangaha turi kumubayeho muti yego bagura umuceri bakavuga ati mugura umuceri ariko ntabangahe ariko ubundi iyi nzu kuba yibamo n'ukuntu twayibayemo Imana ifite imibare hahandi ucuruza dodo z'ijana zikunguka igihumbi kandi zikunguka 200 oya neza ukarwara nazo ukabona bivuyemo kandi bitari kuvamo yego ayandi magambo umugambi w'Imana ni muremure ku muntu wayo ya ariko ubundi reka nkwereke nta n'umuntu witwa intwari atarwanya uyu bundi intwari se ni iki ni ugukota aba yakotanye kandi intwari buriya kikubwira ko ariyo iremere igapfira ukuri rwose aho kugira ngo wowe usebe umuryango usebe we warasiba akanapfa akavaho aho kugira ngo igihugu gisebe we arapfa akavaho ubwo bavuga ngo ni intwari hatabarutse yego ariko ikiguha cyabaga ati acyatuguhe bitanu uyu muntu umuroge hano haje n'abarozi kuroga nuko umuntu aba yavuze make oya da hatumye intumwa ziraza hano mu rugo cyane umuntu umugore araje uko ntuza haturutse ukabona undi araje ntaza haturutse ariko nkawe uzi kureba ukabona ikimuzanye byari bivuze ubwo madamu wanjye yaragiye kwa muganga yego yari afite imitego mu nda myinshi ejo bundi agiye kubyara cyane nubwo yabyaye mugezeho namugezeho niwe yahise abyara yamaze iminsi iri kwa muganga
hafi itatu yego byanze kandi rwose ibiminyo nta mpamvu igaragara yo kubyara bya byose byabonetse yego ariko ijwi rirambwiye ngo njya kwa muganga usubireyo ngiye yo nubwo ambwiye ati shirimeze nabi ndarwaye cyane tikanumva ngiye gupfa nta kundi ngo nyine ndiyakiri yo ngeze ndo namukoze wo ndavuga nti mu izina rya Yesu ndagusengeye Imana ikora igitangaza uwo mwanya avuga bwo no kujya umuntu avuga ijambo rimwe ikangura imbaga y'abantu igihumbi yego bose basamushagara rero ihari jambo umuntu yatura ku muntu kumva ko rigize imbaraga yego ahita byaranye n'Imana ndo mwana muzima nuko yene aho yari bosize yena bamukoresheje yena bago ariko nke hagira nahageze umwana abura amasogonda nga agwe mu nda Yesu we umuka wamaze kurangira ariko bo abaganga ariko nabo ntabwo ntakora uburangare bwabo ahubwo ni byane satara aba yakoze n'abarozi be yango bahoma abantu mu maso amamu kubwira ngo ujye amaso ku muntu wese n'iki cyose cyo gukora ukibere maso yego njye nahageze ijwi rimbwira ngo birakomeye birarangiye ariko mpageze ijwi rimbwira ngo mukoreho umusengere shirimba ragiye muri koma mbona birarangiye bagani baganga mwe ntacyo mubara mubona ati eh wabaraho mu museko nabo suko arinjye cyase arabaswa ahubwo satani akoresha be abantu bakaba barangaye umuntu akaba yaragwa muri koma umwana batavuga ati umwana asigaje amasogonda kugira ngo agwe mu nda ariko babwira ati mugiye vuba tujye kumubaga muri kwa muganga turi kwa muganga muganga atavuga ati byakomeye kandi ubwo ntarahagera ntacyo babonye ariko ntabwo ari Imana ariko narahageze urabikurikira nsengaho gake gusa mukoze ukunda Imana ibirurutse hakintu yambwiye ntavugira imbere y'abantu yego iki kimbwa rero irambwiye ngo nje kufurwanirira nego batubwiye bati mwihangantire yego twata ko umwana gusa twamurokora yego nturaje sharavuga ati utazana rengiye ariko sigiye waje ahubwo haje uwiteka muri iki yego sha rero Imana igihe guha umuntu byuza ugerageza gusenga nubwo ataba yuzuye neza one ariko Imana imuhishurira duke yagira inzozi yagira ibyumviro ubuhanga ni yerekwa yego n'ubumenyi rero Imana idutabara dukeze warose hano barahaje benshi cyane bagategaho ngaho bakabirenga bakaza mu miryango aho turyanye bakabibona ko babikoze cyane ndetse n'igihe yaragiye gutaha ari atwite yesu bakambwira ati ndaribwa karadasinziriye ariko amubwira nti nabibonye igihundu birarangira ubu rero benshi bari batavuga ati tereka nta mwana ufite tubundi wowe wagiye mu binyarwanda ukajya gushakisha uburyo kimwe ahubwo uvuze gutyo amaze gusa nk'asindi ibyo yakoze cyangwa se ibyo agatsiko kawe yego Imana zakututabangane ngiye unezera Imana ukaba ubibona nimba ariyo Mana nakurikiye ikambwira umwana muzima ndabaretse Imana irahari ubwo rero nyine yaraje hano huzura abantu ati se aratashye n'umwana nawe ari muzima ati baruzura hano barareba Imana ikora ibitangaza cyakoze Imana n'inkuru pe Imana n'inkuru abantu rero baranavugaga bati Bowazi ati Bowazi mwemona afite ubushobozi bwo guterinda uriya biriya bintu byo byakugeragaho wabyumvaga gutera ariko nashimiye Imana bura umudamu w'umuntu wamuzi umudamu wanyaga ambwira ati ngiye mwana udasa nawe nabaza Imana impamvu ahagane se wasaga sana sekuru ukoze sekuru ndamukunda cyane cyane ariko cyane none nkakunda na mabukwe akunda na papa wanjye nkavuga ngo ibuze yakuri imiryango y'iwacu ko ngiye ntago ngiye numva ndi vision nshaka nakuri imiryango y'iwacu agati ntago mbishaka nimba nkorera Imana ukambwira azaza ikintu gituma bavuga ati nise ariko akigera ku isi ati dore se rwose ari ibyo ari Bowazi wa kabiri ugarutse numvise rero n'abantu bari kugutelefona bati wibyaye ati neza ati ni wowe byashimishije ariko byaramvunye amafaranga nawe kubyarira Kigali mama wawe ariyo bavandimwe bariyo uko twabayo mu bukwe nk'imfubyi twakoze ubukwe bwiza nk'abantu ntabwo arabizi ndabizi nta muryango hari nanjye ariko Imana isize ubwenge mabukwe yari amuriho disi mabukwe yari amuriho amara ya nyina kwikira umwana we amugeza hano mu rugo ndanamushimira cyane rwose aramufasha nacyo takoze imiryango y'imwe n'imwe yagiye nyine iza ntabwo baye bose banyanda nyine bagenda bakwanga bavuga ati n'umuntu muntu nawe ni umuntu kubiri kose yego mvuga ko Imana igenda ikora ibintu biri ku murongo buke buke Imana ni Imana gusa nshimiye umuntu wese waba waragize igitekerezo cyo kunsengera yego
hanyuma se urumva hashize umwaka mubyaye hashize umwaka umwaka uraburi iminsi ibiri mbe ubwo ntibyabanje kwangaho ego ko ameza ane hafi atanu yarashize wiyumvaga gute rero ukurikije ko bavugaga bati yari ntambara cyari ntambara oze kugira ngo mudamu maze eh havuze ndese nuko bwa mbere yaje nkasa nkaho nyine twa nyine guti ku nyine bwa mbere aza twabanje usanga nyine dutinyanamo eh aho kubona umuntu uvuga ngo vana mu myenda yose nkanjye ivane mu tutaziranye yabaye ikibazo aba ni varba teho yanyu nti ntago mvanye mo rero turayifata ariko oya da umunsi umwe imisa yawe akabana paratise bite ne kada ntawe ntumwango ngiye kubona ibintu ntazi icyo ari byo nimbaye ntuje ariko ubwo bigeze aho ubwo sije ngiye byamaza meze ga byamaze nk'ikibazo nk'imisi nk'ibiri tagu kitatu gutyo tukirebana oya da ubundi tumwaca ndacaho namwe umwe amushikira musaza ariko impamvu yabyo abantu basenga ugira ngo nibugiye gukora cyane ubundi bita ikanga rya cyacyo giye gukora ahubwo ati ndabona umuntu koko wese gutya emputi emputi ubuse abotsonga yankane ahubwo ati nanjye agiye kumba nawe hereye ku bintu agereye mu mutwe agatera kase nabishobora igezeho nyine baduhanga ati rero niko bigenda umuntu washatse undi agashaka undi nuko bijya atereka rekarekarekare ariko imana ikora ibitangaza ukwezi kumwe kurarangira shati se ko twakoze ibyo twasabaga ntakiri kuvamo kiragiye kwa muganga inshuro esheshatu asanga nta mwana urimo akajya agasanga shwe akaza yifashe gutyo turambaza icyo ubundi kumva ntazi ibyo ari byo tugiye nta mwana bambwiye ko arimo kandi ndavurwaye agasubirayo shwe da mu kwezi kwa kane rero amezi anashize nibwo nageze gutya senge man ndapfuka mandarya ndisereranga mvuye mu butayi ndapfuka mahana kabisa kandi man koko nabaye umugabo ariko ntago nuzuye urashaka icyo kubase base nkabyara yego numva ijwi rirangiye ati ubu nawe utsibura urushyi rwose nko gukubita ati amagambo abantu bavuze bavuga yuko byagenze gutya bwa mbere na mbere ntuyaze ndabyibutse none se gucaga ngo nyobore kandi imana reka nje nkora ibyanjye nta kibi impamvu itakize ahubwo mwebwe muvuga ngo nkeneye urubyaro ngo nkeneye akazi ngo nabuze ibi ntukarire imana ifite ikintu cyose yategetse mu gihe cyacyo yego ubwo nibwo imana yambwiye ati ngaho utangiye kurira agenda azagusubiza njyamye rero ndi mwereko yego ngo mbona ngo nkoze igikorwa cyahadanje ngo mbona ndavuze ngo sheri ngo ndabwo birabaye ako sinzozi ndose anavuga ntizigaruke ndongera mbona navuze nti ntabwo wumva icyo mu muntu yawe mvamva arambwiye ati nange ikintu ndi kumva ndamubwira nti tujye turanganisha rero inda yagiye atire ntukambeye nubwo rero yaje kurwanyuma yaho dogiteri uri kacyunda ndamushima inshuti yanjye yego twahuriye muri misiyo nyinshi cyane arange ndamubwira nti se ko numva umudamu wanjye ndwaye wamusuzumiye nkandeye ikintu arwaye ati mugaze hano ku mavuriro yacu hose aramusuzuma hose hose agati se uzi ikintu urwaye ati ratwite undi yikubita hasi ari bibamye ati rambeshya muganga oya da ubwo nyine yasaga nkaho yihebye kumva umuntu avuga ati umuntu amaze ukwezi kumwe abiri atatu ane n'uyu nawe bavuga ati si umugabo uzamutera nawe ntiwamenya cyari bikomeye ariko nange mbabwire abantu mbabwire ngo imana ikorera igihe nange araza nabimpisha akangwa ndemera aseka ese si ruhambwije ukuri urwaye habaye iki ati ntacyo nkubwiye ageze aranga ariko rero niwe umubwiye abanza aramuhobera asa nk'umuntu uri kurira ari guseka tishereti ndatwika ati kambaza ngo ni yane ati ni imana data na bowaza niko yakubwiye uwo munsi naguze inyama nubwo nari ngennye naguze inyama n'umuceri ngo ngane ngende ukarange ifiriti kabisa umva rwose wihembe atangira nyine kugerageza aruka atangira guhurwaho uko agenda abyibuhama asa neza oh haleluya amen mbona umubyeyi ntuzi ububyeyi ntaganiye ni bowazi gusa ni bowazi cyangwa twaca ahantu rero twita icyo mbarusha mana yanjye ariko icyo mukunda shari wanjye buriya iyo turi mu nzira afata mbese nk'umugabo afata ikiganza akankurura tukagendana n'umubwiye ati warahombye ntabwo washatse umugabo ati ni mugufi
cyase no mukene hagata ariko no mukene wubaha imana cyase no mukene wanyu murambaze reka reka ya ntago bya bijya baravuga ati nubwo ari umukene imana yitanga ubwo rero nkavuganisha ruko bata vuga ngo narira imboga ngabimujyane kushushugurika kandi kuvuga abagabo ngo bamuganirije byinshi cyane ntabijyamo umugabo baragara havuga ati mva rero nimba uri umugabo ngo anumero y'umugabo mugenzi wawe oya da inshuti yanjye ariko uvugana n'umugabo nanjye umudamu rero akavugana nawe umudamu wawe nuko bigenda mbese n'umwana ufite umburere no kwitonda bitabaye umwe uburozi bamuroga ntago buzamufata shi ntago mbiteganya ariko imana igiturinda amen hanyuma rero ubwo haba hatangiye urugamba rwo kuvuga no gutwita ngo ntago biba byoroshye cyane umwana aragukosoba uzi kugira ngo wakwe imbuto kandi warari imboga biba bigoye ati sherite nkeneye pome ati kandi rwose ntayitayimpaye ntabwo bikunda kigaragura kandi ngahore pome se inahangaye pome byibuza pome ya make nayo ntoya ni 500 iyo nayo ntabwo iba yeze neza reka reka ubundi 700 pome nziza igereranyije yego ubu byarazamutse koko mperuka kugira ngo ukagura bambwira ko byazamutse hari amaronji noneho rero y'umuhondo niba yita ngo iki orange aronji irahenda we akavuga ati ndarishaka akavuga ati nkeneye ifi ati nkiye ku gisenyi ati mba nkeneye kureba ikivu gusa ubwo mfata ivatiri bo tukagenda tukamarayo iminsi ibiri areba ikivu akajya ku mazi akayareba akajya mu modoka zimwe zo mu mazi agatwara cyangwa se akareba ko bimeze ngo ntitugende rero turahibwe nyine twakariyemo neza nuko birahuye bitewe n'ikiri muntu mani magambo ufite uwo mwana amutegeka nibyo ariko ni nako ijambo ry'Imana niyo mpamvu umuhanuzi usanga yitwara uko yishakiye uwo umurimo ntawe aba yaravuyemo dukwiye kugira abana mu nda no mu mutima akokanura aho uranatubwiye urebe neza nawe udukurikiye niba umwana akirimo iyo umwana arimo agutegeka ukubaho uzi ko sheri wanjye yaje agoroye neza ahagaze gutya ariko uko iminsi igenda iza umwana amutegeka kugenda agarama kandi ntashobora kubyihunza yakera aravuna ikirimo ntibyamukundire rero ikikurimo nubwo wakena kigutwara mu bukene ariko tigutegura ejo hazaza heza yego ibyishimo bifata ya babyumvise ndabyumva ubwo rero umuhanuzi ukubwira ko afite uwo mwana ari kubona aca muri za nzira nyinshi ntagariwe umuntu w'imana mbese ikimuranga afitemo uwo mwana muri we muyobora ubwo bavuga ngo ubwami bwawe buze iyo bwakujemo bwirukana bwa satani imana ishimwe imana ihimbazwe hanyuma rero imana ishimwe ubonye rero abyaye byakiriye ute wiyumvise njye narabyishimiye ariko benshi barababaye benshi bose banamvaho oya cyane navuze ngo nabyaye gusa ibyo gusa muri positinze mugomba n'umwana arebye ntavuze undi akubona asa nk'aho nyine agize acyati se ngo se ngo wabyaye ngo umwana se ngo se ngo kuba atinze kubyara se noneza mbese kubona ko materi ntahita avuga ati imana ishimwe oya bigo byabaye ibibazo cyane ubu ngubu nabo nshobora kubabajiza cyangwa ngo yarabyaye bitewe n'iki hari abantu nyine bavuga ati ntazaba umugabo nyine wuzuje ibyangombwa kandi umwana w'umugisha koko nk'ubu nk'ayo waje ntabwo waziyaho azanye umutima w'ubushyitse uzana ibintu n'ibindi ntavuze ku ruhande yego kifitanye ne umutima w'ubwenge baranyumva nawe nyine ubupfura bw'iwacu rero umwana we azana abantu akazana n'ibintu aravuga ati ubwo umwana noneho aje arazana n'ibindi bintu runaka by'umugisha yego abo nyine ni umukobwa usanga nuko ariko imana bose igihe ibaha umugisha ukwiriye oya ikintu cyo tugomba kwemeranyaho Bowazi mu isi abantu bibiliya navuga ngo iminsi ya nyuma uko ugenda itusatira ubugome buzagwira yego ubwo wibaza ikintu bibiri ivugaho igasurinyaho ubugome buzagwira urukundo ruzakonja iryo rero si igitangaza noneho nabonye noneho biri official bitari bya bindi ibyo abantu bavuga ubu mu nteko ishinga amategeko yo muri Amerika batangiye kwiga byeruye amagambo agomba kuva muri bibiliya bibiri igiye guhinduka rwose totari ni ukuvuga ngo ibyo mubyitegure noneho ntibikiri ibanga ndaza kubaha ikiganiro cyabyo
none ni isi tugoye gutya nibura ijambo ry'Imana ryavugwaga abantu bakaba bari kugira urukundo ruke bingana gutya kandi ijambo ry'Imana ryari rihari none yigiye tutakiryumva uzibaza imbere ahangaha uko birebuze kumera ahubwo abantu bazi Imana bazi ubwenge nibashakashaka uburyo bamenye Imana uyifite uyifite mu mutima ubuze ikintu nange ahunga nakunganira abanyarwanda n'abari hanze yacu abantu bakure bibiliya mu mifuka no mu mashakoje bayibike mu mutima uko umuntu aramurahura akakubwira ati cyana gutya kuri cyo musubiza kandi wazize bibiliya barayigisha eh dukwiye kugendana ijambo ry'Imana hanyuma twikomereze yego ako nababaye kuba beriza dahari ariko ndamwinginga garuke niyo yagaruka wenyine aragaruka nta kibazo arakubwira hanyuma boazi kuva umaze kumenya Kristo yego ukamwakira nk'umwami n'umukiza wawe urebe nabantu mwabanaga bataramumenya yego itandukanira ubona ririhe nuwuhe mumaro nizihe nyungu wabonye mu buzima bwose waciyemo bo gukizwa umunyarwanda wakijijwe yubaha igihugu cye n'abagituye n'Imana yishyizeho yego ntaga cyo kumuntu ngamusuzugure cyangwa umarebe kitari cyo yego nubwo hari umuntu ubona umuntu katuma akabonye intoboka ndari intoryi urumva ze kubaha Imana mwese aramwubaha icya diferente irimo nuko umuntu wamenye Imana adasa n'abanyamahanga adasa mu myambarire mu mivugire mu miturire mu migendere no mu rubanza uzamubona ntakajya ruswa oya aravuga ati twumvikana ari impari nabibonye nta nubwo nakwibwa uri bavuga ngo ni bakibi aravuga ati mvasha shyira hasi areme bakumukwitibuye cyangwa kubitwa cyangwa tuko ariko azize ukuri usenga ntabwo yica ku ntebe y'ikinyoma rero yego ariko niba handitswe mu cimaza zitabera umuntu usenga usanga agira impuhwe agira urukundo uzi ko nagiye kwa muganga abantu benshi bavuga ati ese ntarunanabyara kugira ngo kugatenda uma turi gusa mu vase byambabaje ariko najya nkubwire ngo niba usenga koko tenwe na tenwanyaje umuhamya n'ibimenyetso byabyo tuzabikubwira ni umutima wo kurema ugaragaza yego kinyamaswa igasigara ubundi abantu babatijwe iki ntabwo amaze guhindura ahubwo roho niyo guhindura yego icyapa Imana iri kumanukira abantu ikabahindura hari igihe usanga umuntu usenga arutwa ari umuntu wo hanze cyane hari nk'umuntu umwe atwika yewe aba mu rusengero gusa ujye umbwire ati ngo nkubwire warankoreye ikintu cyiza nk'ubu wanyuye mu modoka ni Land Rover y'igipangu ni umusilamu oya ibaze icyo kintu kandi murakure wabwiye atakubwira ati ndaha nyine uburyarya kwibaza ubwo buryarya n'ubusotuntu bashyiramo ubu buryarya mpamuzana muri abantu bo mu rusengero ndakavuga ati ndagukunda ari umurokore ejo ugasanga arimo arakubeshya ngo ujya ngo kurya utwawe urwo rukundo ugira ngo ahubwo usambane nawe utamukunda wamuhaye umutima cyo kumubwira ati siye nkukunda byo kubana ngo ukunda bitewe n'icyo nkushaka yego akaba abizi n'impamvu weshyaga senda niba nkunze ya you give you ariko umuntu uburyaryo undi nuse mbo wari wagerageje se kugira ababwira b'abarokore biranga abarokore barahari benshi cyane tunasengana ariko igihe umuntu umubwira ati nk'umufite abafare twara n'abapolisi benshi bayobozi bakomeye abapadiri abapishopu inshuti zanjye zikomeye kuko njye ndakora Imana kera bisaza irimo nayivukiyemo ariko umuntu arakubwira ati imodoka yanjye iri ku kazi cyangwa se ndaje ubona isaha arayishe ariko nabwiye Land Rover bambwiye saa cyenda ko bari kubasezereye ndamubwira ko umudamu avuze ko atarakwa muganga tugenze gute ati sinima ndi ku kazi kuko nawe nyine ni umuntu udasanzwe atari kongeye kubwira madamu aze aze mu cyuri baza ako kantu madamu afite abana bari ku ishuri nabo yagiye akagiye gucyura arigomwa ihoreza indi modoka ijya kubacyura ku ishuri aza gufata umubyeyi rero abantu bagira umutima koko bavuga ngo abisaba ntibakizwa umuntu wese akizwa bitewe n'aho yarerewe imana ishimwe duhubwe wenge imana ni ukuri ahubwo inaduhe n'imbaraga ariko imana yewe iduhe n'abantu koko banyiri ibipangu bafite umutima nabyo si ukubona ufite uri mu nzu y'umuntu ukaza kuguhagarara hejuru
agutuka gusuzugura ko asa nkaho ekada yaguhaye niyo yanyimye rwose nande niyeje shobora kumba bikeneye barandirode bafite ubutima uca bugufi ngaho yagakizanye naho kari different iyo wakijijwe n'udakijijwe bitandukanira mu mvugo no mu migenzo hanyuma bo ibintu byavugwa ni byinshi ariko hari ibindi bintu byagiye bivugwa hanyuma bo hari byo numvise ntazi neza ko wenda ngo hari umuntu waguhaye inzu ibyo bintu si ukubeshya akankubwire rero aho hakantu ko harimo TikTok rwose kajye kantu hose hanyuma abantu bambwaga bati ko twaguhaye ko bahawe inzu kwabwa amafaranga menshi cyane mbese nkumva ni ibintu bitana gahinda habagane inzu ubuye ubu tuvuga nta kubeye nubu wambwira ngo nguhaye inzu icyumba kimwe na salo wenda byibuze rero sinkubwiye ngo ugende yiguhaye yego wenda agende mu mezi atatu cyangwa atanu yabangiriye neza cyane none se nafite inzu nkaba ndahanga kandi wabanda ngo ndi kuguza abantu ngo bamfashe n'umuntu ufite amadeni y'abantu kuko kwa muganga kwava se uva kuhava ibaze nanjye bambwiye ngo bampaye inzu habagane se inzu iri hehe ariko umunsi nabonye inzu nkubwije ukuri nzaguganira ngo nanatukore ikiganiro cyo kwishimana tuzabyina nk'iminota mirongo ine hano yanjye we nimba hari ikintu madamu anjye arwaye arwaye kubura gusa avuga ngo harani iwanjye sha nta muntu bidashimisha ariko se kuki biravuna kuki abantu benshi bari kumbwira ngo mbona ahawe inzu cyangwa yenda mwebwe yenda babaraye bahaye mu kayirya disi uwayimpaye rwose akaba atekereza ko aza nimero yawe turayishyiraho hano hano umuntu wambwiye ngo haje batera ngo bakurihirira ngo inzu bakwishyurire nta mva ngiye mvugishije kuri kamera nta mutera nkongo nyishyurira inzu ndabona nta n'umuntu ndabona uvuga ati njye naje kukurwanaho namaze nkaye bo nabonye nk'abangahe bavuga ati tuwugure umuceri nabo baragiye baje nyine nk'amanyi nitumye mu gihe cyane gato ariko mva mana ikiganiro cyo kukireba agira ibyo buzikira wenda yashyira ku murongo avuga ati umuntu umwe ni gute waha umuntu inzu ntunavuga ati naguhaye inzu oya niba koko hari niba koko hari nkanamushima nkanamusengera yego akura n'ubwatsi ni ukuri hano bavuze ngo tuguhaye inka ngo wahawe inka inka ngiye ifite ahantu vuka rwose heza cyane hanakororerwa inka nta nurama ihene ariko dufite imana ntitwifuza yego ni ukuri nubwo twabura abantu n'ibintu rwose ariko uwiteka niwe mana niwe mana kandi dufite imana tuba dufite byose basubije hari n'uwambwiye ati bazi burashijwe na cano cano ntabwo ndayishinga ariko nashinje ijambo ry'imana mu mutima wanjye yego yego niryo toro bafite rigari nta n'itoro ndashinga ariko ahubwo ryamvukiyemo yego ni umwimerere irindi mo rirahagije nawe kujya gushinga itorero ngo ndi pasiteri ndiwe nkivuka yaravuze ngo nakumenye kera njya ntibihagije utaraba urusoro imana ishimwe rero amen hanyuma igikoma cy'umwana se nuko cy'umubyeyi uri kubona biri koroha birakomeye n'ubuzima bisigaye bigoye bo mubare gusaga ibihumbi magana atatu byo kwishyura kuko madamu ajya kumukora ntabwo byari byoroshye ariko magana atatu nk'umuntu watekereza yakwiruka wakubitaho n'inzu wakubitaho no kurya uvugiye gusara ariko ubu tuvugana ndizera imana nkorera ko atari bayari from now today guhera none uyu munsi no kuba wangezeho no guno mugisha yego hari icyo imana igiye gukora ntabwo amafaranga yizana azanwa n'abantu n'ubundi imana ibyumve ngira ngo turi no kugana ku musozo tugize umugisha arongeye araje hanyuma mbere batuganirije batubwira urugendo kwa muganga batubwira n'ibindi udahari nyine ariko imana ishimwe ni ukuri imana ni imana ase mbere iyo bavugaga ko umugabo wawe atazabyara donga ati ntiyagutera inda ngo bikunde wiyumvaga gute wiyumvaga ayo magambo mwese ubundi wenda ikibazo cy'amatsiko nanjye nababaza umugabo utera inda wameze umugabo wese ni umugabo yego ko yaba asa kose rwose iyo imana yabihaye umugisha umuntu umwana rero ntibagashingiyeho ngo barebe umuntu ngo ntiyatere inda reka
hari n'ababyanze kandi wenda bamurusha igihagararo nk'uko babitekereza yego ariko bikaba byaranze eha iragohane mu buryo cyane rwose singibyo hanyuma se mbere twa urabona hashize umwaka ubwo umwaka urabura iminsi ibiri mubanye urumva habanje gushira amezi nkangahe mutarasama yatubwiye uburyo we byari bimeze mbere wowe yabonaga wabonaga bitarabaho kwimvaga gute ukabona ukwezi kurashize abiri atatu nyine wenda woba bibanza kugucangamo gake ahubwo nk'abantu basenga bafite amakuru ko nubwo byatinda bizagenda neza yego rengi amakuru yo kuba nzasama nari nyafite nubwo ubwoba butabura ariko ngiye kwizera kwanjye byaranyemeza ku isaha ku isaha nzasama nanjye nkabyara nk'abandi babyeyi isaha n'isaha yego ubonye bibaye umunsi wa mbere ubibona bazi yatubwiye ati umva yaraje hano byari bikomeye uwiyumvise gute yego uyumvaga gute numvaga nishimye kuko ngiye nyine nagiye ndwaye ntameze neza ndavuga ni byanga bikunze wasanga bicyanga atari byo ahubwo abagore benshi nyine ngo bagenda ngumva bakubwiye ngo n'amafekisiyo nabyo kuko birazengereza ariko ngiye nshimira Imana yatanye isuzu kizima nimva nishimye cyane ubona ubona yingiye gusama n'abandi nyine bigaragare ko nashatse ko buriya ushatse n'usame birababaza ni n'igikomere nyine uko Imana yabishimye niko binagenda ntabwo wenda naki nabyina ku mubyimba batarabibona ariko iyo wizeye isaha ku isaha Imana nayo bigenza neza bigenza neza hanyuma rero waragira guti Imana izambabarira umwana Musa naza mudasa kubera icyo washakaga umwana usa na n'umugabo wawe impamvu nabishakaga nagize igikomere cyane cyuko abantu bavugaga yuko ngiye ntwite kandi iyo umuntu agiye atwite hari igihe bakeka yuko iyo nda ufite atari umugabo ushobora kuba waranikwiye ahandi bakabikeka nyine cyangwa n'umugabo nawe burya no wenda nawe yandijishaga akambwira ngo nshaka umwana usa na papa oya ntabwo nabye nyine nabwiye Imana yuko nimbye umwana udasa na papa we izaba inambabaje oya da ni ukuri birashimisha kandi n'umugabo nyine bituma akomeza kwizera akaba ati byanga bikunze umugore wanjye koko ntajya hanze ariko se ngo mbwira umwana usa na papa oya nza wenda mbanza usa na se abo bandi yifuza bazaza inyuma nta kibazo ariko wa mbere yaje asa na se birashimisha ariko se aya ariko ni nabyo bitanga icyizere bitanga icyizere kandi nk'uko wenda ubyara umwana wa mbere kumva umwana ngo murasatire aya ako bavuze ko asa na se biari ryoshye nawe biragushimye nanjye nabivuze ko asa na se nta wundi muntu navuze hanyuma se we ni iki kintu ubona se kuri bebe kigaragaza ko asa na se wavuga uti wowe ukimara kubona ubyaye ukibonye ugahita ukomfira ukavuga uti uyu mwana ni uwawe tu ngenda ikintu naboneye yeho ko asa na papa we mu maso mu maso asa na papa we n'ikirenge ni papa we ahantu hose ni papa we wenda ikintu atamukurikije ni ukubwi umutwe ahubwo n'umeze nk'uwa papa nk'uwa mama wawe papa wanjye urumva rero ariko ahandi hose ni papa we wawu ni byiza cyane ariko mbise nibuka kera watubwiye uti mu bintu nkunda nkunda ikirenge cy'umugabo wanjye iyo nagize amahirwe n'umugisha umwana wanjye aza agifite uwiteka niwe mana hanyuma mbere urumva hari abantu bagiye baba babi hano hanze tuba dukirana n'ibintu byinshi tuba turwana n'ibintu byinshi bitandukanye wowe nk'imbogamizi wahuye nazo utwite kumva rimwe na rimwe binaguteye n'ubwoba ni nk'ibihe ngiye ikintu Imana yankoreye ni ukuri mwite Imana nta kintu yanyimye kuko abagore batwite bifuza ibintu byinshi
rero nagiraga amahirwe mu gihe byagenze neza shire wanjye akabimba ariko nanone kuba mu nzu y'abandi urishima gatekereza ko itariki inzu yageze none ngewe ikintu cyagiye kimbabaza itariki nayo kubyarira niyo yo kwishyura inzu yari nyine nayo barankumva ni iyi nzu avuga ni sino noho ubu naramukaye iyi nzu arasigara n'iki ntacyo nari bisigaye rero ngize amahirwe imana yanabisimbutsa mbyara nyuma inzu yarayishyuye wow imana irabikora irabikora ariko kuba mu nzu y'abandi birabangama birabangama mbere imana ntabwo wishima ngo urenze urugero ugira ugarukira uravuga uti iyo ugiye no kugira ibyishimo birenze inzu itukubwira irakuganiriza uvuga uti urabizi isaha ugomba kwishyura hanyuma mbere ukurikije ibintu imana igukoreye wumva ufite icyizere cy'ejo hazaza kimeze gute ngimba numva n'ibisigaye byose imana izabigenza neza ni ukuri nabonye yani imana yankuye ni ukuri imana nyagasani yarankoreye kuko nari ndi ahantu habi bikomeye rero n'ibindi zabigenza neza n'ibindi zabikora hanyuma imana ifashe umunsi wo gusohora umwana ntimuzampishe ntabwo twaguhisha azakubwira rwose ntimuzampishe hanyuma zibiri hari abagabo ariko ngo bajyaga baza ngo bakakubwira batari kuwajya umenya ko urabona uriya mugabo wawe rwose biba ari sawa buriya by'ukuri wenda bitari rumazi bitari amagambo twumva ku ruhande kuko hari abagabo bagiye bagutereta ku ruhande ukimara kubana na Bowazi abagabo si njye mana nyagasani njye nta n'umugabo naho umwanya wanjye nubwo byagenda gute nubwo wahamagara uri kumbwira ngo ibiki n'ibiki nta mwanya wanjye naguha na telefone yanjye iba iri hariya nta n'umugabo wahamagara basi ngo nambwira ati biteye amakuru ko wabuze niyo ahageze n'umuhamagaye n'uwo muri korari cyangwa n'ahandi handikiraho parireri mwitabu uyu nguyu ukerega abagabo barasenya ntabwo bubaka iyo ubahaye umwanya wawe birangira n'ubundi bagushukashutse mu bintu bitanashinga ugasanga gushukishije n'ikintu ashire wawe yaguhaga ariko bitewe n'utugambo yaje akubwira ugasanga urasenye pe abagabo ntabwo ari beza iyo wubatse ugomba kubagendera ugomba kubirinda hanyuma Bowa hari akabazo kamwe nshaka kukubaza mu minsi umaze ubanye n'umudamu wawe hari ibintu bavuga ngo iyo utemeye kuwinganzwa mu rugo ntabwo urwo rugo rushoboka wowe wabibonye gute nta ntwara niganzwa nta ntwara niganzwa nkubwira ganza ahubwo bumvikane uyu nguyu yumva ko ari hasi yanjye kandi nkumva ko ndi hasi ye ubwo rero iyo mvuze ngo ndi umugabo ngikunduka ngikaze warambonye mu bihugu byarakoze cyangwa niyo makosa oya mwereke ko nubwo ntacyo yari ashoboye ntabwo ari wowe wari ushoboye yego nawe asa nkaho ntacyo ashoboye ntabwo bibande ko ari wowe ushoboye urwo rugo kabisa rurakomera hanyuma hari utubazo twa nyuma nzagaruka ngiye kujya noneho mbataka kenshi nzajya nanaza mbona nababuze nizane hanyuma hari utubazo ngiye kubabaza tugana ku musozo ariko nitwo abantu bahutumye nutwo nanjye nitumye ari abantu nanjye nacyo ziteye ubuzima hanyuma mbere ndifuza ko utu tubazo nka tungahe turajya tuvugisha ukuri kose apana ku donke ntagire kandi nureba ku wundi nawe ntakurebe yego hanyuma utu tubazo murajya musubiza nyine mukurikije uko mwabyumvise ndabaza dukeya ninde urakara vuba kuruta undi ibyishimo byacu n'umujinya wacu birangana mbere ashyire mikoro hagati na hagati ntihabeho kubeshya hanyuma mbere reka nsubiremo nindurakara uvugisha ukuri nindurakara bitekereze neza nindurakara vuba ni ukuri nakubeye nindurakara vuba kuruta undi buriya igitsina gore nicyo kirakara vuba kuko ubwo ni wowe ni ntabwo njye nabibeshya kuko abagabo bagira kwihangana ariko abagore nta kwihangana tugira nshobora kumubwira ikintu ntitugihuze nkahita ndakara
ubwo rero nabo namubeshyera ubwo ni wowe hanyuma harukurakara ariko hari no kwirakaza eh ninde umuntu wirakaza vuba cyangwa se wirakaza gese ninde nge nago nirakaza kandi nashire nago yirakaza ntabwo wirakaza ahubwo ariko ubwo ntawe ninde usonza vuba kurutundi ni njyewe okay hanyuma se ninde wihangana cyane kurutundi ni sheri wihangana cyane niwe wihangana cyane kukurusha hanyuma se ninde uca bugufi agasaba imbabazi mbere y'u donc byihuse oya we gunyongorera twese duca bugufi kuko ba mu rugo udaciye bugufi ntago wakubaka yego ntago wakubaka hanyuma se ninde usenga donc hari ukuntu umuntu ubona abishyira imbere cyane ninde ugira ubushake bwo gusenga kuruta undi nishe rusenga n'ubundi rwose hanyuma utundi tubazo nsigaranye utundi tubazo dutandatu nta kibazo nzatuvuga ubutaha yego n'utubaza abantu bagiye bahamba bati ntuzajya uganiriza abantu bubatse utubazo ibyo tubabaza yego hanyuma akabazo kanyuma beri kubana neza ni gute kubana neza n'uwo mubanye ni uguca bugufi kandi ukanihangana guca bugufi kandi ukanihangana yego bo wowe wumva kubana neza ari gute kubana neza no kubahana kubana niko kubana neza utanyubashye amatifu anya ntakubashye nandi matifu hanyuma rero tuhangira ngo wenda reka tusoreze ahangaha boa niki wabwira abantu abakunzi babo barahari abantu bagukunda n'abantu muri rusange niki wababwira kuko ari ntaje imana ivuga ngo rihere mu mahanga yose uyubaha agakora cyane cyo gukirano imana iramwemera amen uko imana yanyemeye ikanyemeza abantu yego umuntu usuzuguritse kurenza uko umeze cyangwa ari hasi ya cyangwa juri yanjye yego imana imwe bahisha hagati y'abanzi be amen n'imbere y'abanzi be mujye mwubaha imana bene byose birizana yego kandi cyo nabasaba bankunde nukuri ndabakunda abo abanza abantu bakwanga ari bakeye ntawe uze ko namuze uze wabaguhura iki nta nibe ko nta muntu uratuka aya ntawe nta muntu urabwira nabi ni uko nimereye rwose hanyuma beri wowe se ni iki wabwira abantu muri rusange abagukunda n'abakubonye bwa mbere wenda n'abantu barimo batinze kuba kubona ibyo byishimo yego kuba ni ukwihangana kandi ugasenga kandi nawe ndabakunda cyane ni ukuri imana ijye ibamera imigisha myinshi cyane amen hanyuma ngira ngo yahaye Hana na Sara yego na Bowazi na Berize ni abandi bantu bameze nk'uko twari tumeze aho kandi tukongereho aho kandi tukongereho amen hano nasanze piano mazanga gitari ariko tuzamenya ibyabyo ubutaha ni ibyacongera ngo n'umwana cyangwa tumutu nyine ko nta umwana wamwinjiza mu nzu hatari umuhomoro w'iteka n'umuziki eh niyo cyatumye yego ko yinjiye hano babacanze bahari bahimba bari mu ranga bavuga ati yavutse uwiteka iteka niwe mana beri murakoze rero hanyuma umuntu wakifuza kuvugisha iyi famiye ari hano mu Rwanda nimero ye yabo babonekaho ni 0785 740 16 ku bantu batari mu Rwanda utangiza akamenyetso ko guteranya 2 5 0 7 8 4 0 1 6 hanyuma iya Berize niba turayitanga niba turagumisha yiyi gusa iya Berize ntabwo ari ngombwa hanyuma reka twongere tuyisubiremo ni 0785 yes 740 16
ni nayo iri kuri WhatsApp yes. ni nayo iri muri mobile money nzaryoherwa mwa abantu banje mutubana hano numvise ko hari umubyeyi donc wavugishije Belize mu buryo nyine bw'ababyeyi ajya nambwe ati nakubonye kwa Isaiah rwose nibyo nabyo cyano yitwa cooperative cooperative yego hanyuma turabashimiye kandi mwonkwe kandi Imana ibaho umugisha rwose ibarinde ibyago n'amakuba byo mwisi mbese ibatuza hakwiriye mu izina rya Yesu amen hanyuma bo dusengere dusose Mana twarakubonye dukomeje kukubona kandi uracyaboneka nk'Imana iyere ku muntu wese uri mu kibazo no mu kintu kimugose gisa nkaho kimukomeretse umbaye ngoma umuntu wese wakomerekejwe n'umuntu cyangwa se n'ikintu runaka nuwo rugiye gukomerekana wo muyindi wa mubi umusimbutse ikombe utangumbisha umuntu wese uri mu Rwanda n'uri hanze yarwo kandi Mana uko twifuriza abandi byiza natwe ujye uduha ibyiza dusengiye umwana wacu murinde ndetse usindindi urugo rwacu uduha umugisha Mana utwihera umugisha utwihera umugisha abanyarwanda uduha umugisha abanyagihugu uduha umugisha bari hanze twumva iby'Imana abakorera Imana bose bahabwa umugisha n'ubugingo buhoraho urakoze umwami Yesu kubyumvikana kabihuta byose amen.